Muraho neza mwese, reka mbaye ikaze mu kiganiro cya none. Ndabukira ko rero uyu munsi mu gikoni tugiye guteka isosi y'isambaza. Isambaza ni ubwoko bw'ibiribwa byo mu nyanja, benshi bazita indagara nini, abandi bakavuga ko ari udufi duto, ariko zigira icyanga, ziraryoha, zirahumura, ntizigora, ntizikomera, zigira rero isosi nziza. Zigira isosi iryoshye kimwe nuko ushobora kuziteka ukazikaranga ndetse ukazikawusha ukazirya bufiriti, ariko rero ushobora no kuziteka mu bindi biribwa wenda nk'imvange, ushobora kuzishyira mu isombe, ushobora kuziteka mu isosi y'ubunyobwa. Uyu munsi tugiye kureba uko wateka isambaza, isosi yayo yayindi itukura ku buryo uyirisha ubugari. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Muraho neza mwese, reka mbaye ikaze mu kiganiro cya none, ariko mpera ku butumwa bwiza bw'ingirakamaro ku muntu wifuza gukora ibintu bitandukanye birimo kwiga uko wakora keke. Mwabibajije muri benshi, amandazi, amagato, imigati. Hanyuma ku muntu ushaka guhugurwa ku kwiga gukora amasabune, yaba iyo koga, iyo gufura, iyifu, iyo umva ubwoko bw'amasabune yose atandukanye. Rwose ubu ngubu ndagira nkubwire ko hari amakuru meza cyane. Uruzi ko ushobora guhugurwa mu gihe gito kandi ku mafaranga make? Uyu munsi rero ikigo AGUKA cyakuzaniye ubwo butumwa cyubwira ko ushobora kwiga cyangwa se guhugurwa mu gihe gito, ubundi ukaba wimenyeye umwuga ugakora kandi ukunguka. Hanyuma rero ku muntu ushaka kwiga, ndagira nkubwire ko bigisha ibintu bitandukanye birimo no kuba wamenya gufunika ibitabo cyangwa se uburyo ibitabo bitegurwa. Ushobora kandi kumenya uko wakora irangi no kurivanga ndetse no kurisiga. Urumva ko ari umwuga mwiza cyane. Uburyo wategura ikawa, abantu benshi bakunda amakawa, kuri ubu ngubu aba serivisi wize uko itegura ikawa ikaza iryoshye imeze neza cyane. Bakwigisha kandi n'ubundi bumenyi burimo kudoda ndetse no gusuka, ubumenyi bwinshi butandukanye rero wagusanga mu kigo AGUKA. Niba ushaka guhugurwa mu gihe gito, nimero za telefone ziri kuri ekara yawe, cyangwa se wandike 078 41 91 273. Icyo ni ikigo AGUKA cyakuzaniye amahirwe kuri wowe ugize amahirwe yo kureba iyi video. Ubwo ugize amahirwe we mu wa mbere biyandikisha kugira ngo imyanya utazasanga yuzuye. Ndabukira ko rero uyu munsi mu gikoni tugiye guteka isosi y'isambaza. Isambaza ni ubwoko bw'ibiribwa byo mu nyanja, benshi bazita indagara nini, abandi bakavuga ko ari udufi duto, ariko zigira icyanga, ziraryoha, zirahumura, ntizigora, ntizikomera, zigira rero isosi nziza. Zigira isosi iryoshye kimwe nuko ushobora kuziteka ukazikaranga ndetse ukazikawusha ukazirya bufiriti, ariko rero ushobora no kuziteka mu bindi biribwa wenda nk'imvange, ushobora kuzishyira mu isombe, ushobora kuziteka mu isosi y'ubunyobwa. Uyu munsi tugiye kureba uko wateka isambaza, isosi yayo yayindi itukura ku buryo uyirisha ubugari. Uyu munsi turayirisha ubugari. Reka rero dutangire mbereka ibyo turi bukenere. Nibi bikoresho mu manangaha, murabona ko nabanje kubitegura kugira bitaza gutinda. Harimo isambaza, hakabamo igitunguru gitukura ndetse na tungurusumu twabanje gusya, harimo inyanya ziri fresh, tukagiramo ndetse na poivro n'agasenda ku muntu gakunda, tukagira seleri ndetse muri seleri turasangamo na poiro. Ibyo nibyo dukoresha. Wenda dushobora no kuza kongeramo agasosi tomate kugira ngo indyo yacu ibashe kuba ifite isosi imeze neza cyane. Tugiye rero gutangira duteke. Utegura isafuriya yawe yamaze kumva, ugashyiramo amavuta. Nashyizemo amavuta yo gutekesha, hanyuma tugacaba tugategereza ko ya mavuta yacu ashya. Reka nibutse abantu bakunda umwuga wo gukamera, gufata amashusho, abantu bakunda kuba bakorera kuri YouTube, namwe mukunda gukora ibintu bijyanye na design, iki kigo nacyo kiraguhugura kuri iyo myuga. Si ibyo gusa kuko banakwigisha uburyo wakora imitako itandukanye cyangwa se kurimbisha ahantu bitandukanye, nk'ama decoration mu nzu, imitako yo mu nzu, imigongo n'ibindi bitandukanye. AGUKA rero ubundi yaje izigihe. Ni ikigo cyiza cyatuzaniye ubumenyi, bwa bumenyi bukugirira akamaro kandi ukabwiga igihe kigufi. Nashyizeho nimero ku muntu ushaka kwihugura
tangire uhamagare hakiri kare cyangwa ubandikire kuri iyo nimero. Amavuta yacu yamaze gucamuka, dushyiramo cya gitunguru ndetse na tungurusumu. Na tungurusumu biri kugenda bifata amavuta, turongeramo poivro, twongeremo seleri ndetse na poiro, hanyuma rero dutangire tunamenye gukoresha ibirungo by'umwimerere, ibirungo bitahinduwe, ibirungo bitungishijwe, bitagiye mu nganda. Ibirungo by'umwimerere biratugirira akamaro cyane. N'ibindi ntabwo ari bibisi bisebeje, ariko niba utagiye gukoresha ibirungo by'umwimerere kandi bikoresha. Ntabwo dutegereza ko bishya cyane, tugiye gusangiza intungamubiri. Turashyiramo tomato paste, dukomeze tuvange. Dutegereze ko ya sauce tomate ishya. Twongeremo za nyanya kugira ngo kore umusosi wazasambaza. Hanyuma gashyiramo n'umunyu uri buryoshye isosi yacu. Turategereza ko inyanya zibuze gushya kugira ngo tubone uko twongeramo za sambaza. Ngiye gushyiramo amazi turi buze gutekesha bwa bugari turisha iyi sosi. Nabwiye ko uyu munsi isosi ya none turayirisha ubugari bw'imyumbati. Ubwo ku bantu bakunda ubugari bukomere cyane. Nyanya zamaze gushya, turongeramo naho amazi yo kuza kubyara isosi. Kugira ngo isosi ize kuza kubifashe, shyiramo amazi make ku buryo zasambaza uza kuzishyiramo zikaza kubiramo. Ubwo tugiye guhita tunazishyiramo. Sambaza zikawushije rero gutya, biba byiza kubanza kuzikorera isosi mu kwirinda ko zashwanyagurika. Ugiye wenda kuzishyira hamwe n'ibirungo bishobora gushwanyagurika. Ubishyiramo rero gutya, ukimara gushyiramo isosi hanyuma ugategereza, kuko gushya isambaza zo ziba zihiye. Mwayibonye ko nabanje kuzikawusha nta kundi ni uburyo ufata isambaza zikiri mbisi ukazishyira mu gafarini cyangwa se muri shapeli, cyangwa se ugakoresha utuvungu tw'umukati ugateka mu mavuta nk'uko wateka gufiriti. Aho ngaho isambaza urazibika, ntabwo zipfa nk'uko wazibika zikiri mbisi. Niyo mpamvu ubona ko nzongeyemo muri ya sosi, kuko zirahiye, ziba zihiye. Icyo twakoraga ni ukuzikorera isosi nk'uko wakorera isosi y'ifi. Tutegereze bike. Ubugari ubu ndi kububumba kugira ngo mbone uko ngarura maze kubusonga.
Yize ya tekinike yo kwarika ubugari nababwiye. Ubwo ku muntu utayizi ambwire muri comment nyimubwire. Gutya gutya. Bagisigaye hano kububumba. Hano rero isosi yacu nayo iba tayari yabonetse. Umva uko uyishaka ni kuyiteka. Urabona ko nge nayifatishije nyine nk'isosi ngiye kurisha ubugari. Ushobora kongeramo ushakisha isosi itubutse cyangwa se wayongeyemo amazi menshi. Aka gasosi kaba karyoshye. Isambaza zacu nk'uko mubibona ziba zahiye zitashwanyaguritse ku buryo nyine urya urusambaza urubona. Kamusa twarure rero turyoherwe. Ya sosi yacu rero nayibonye, ya sosi ihumuriza byonyine ukaba warya ubugari utiriwe uyikozamo. Ni ya sosi ukozamo ubugari bukaza bwambaye. Sosi iryoshye cyane. Karibu rero, karibu ku meza. Karibu ku meza, karibu turye isosi sambaza n'ubugari iryoshye imeze neza cyane. Nuyitegura muri ubu buryo uzahita umpamagara nawe umbwire ukuntu wumvise bimeze. Kuyirya urabona ko ndahagaze. Isosi nk'iyi urya wicaye. Uretse mu kanya ndaje ngiye kwicara ubundi yirye ndyoherwe muri rya somo mukunda muri benshi. Ariko nsoza mbabwira nti nyabona muntu ushaka guhugurwa mu gihe kigufi, gana ikigo AGUKA Limited. Barakwigisha ibintu bitandukanye birimo gukora amakeke, amagato, amandazi, imigati. Bakwigishe kandi gukora filme, gukoresha YouTube cyangwa se bakwigishe graphic design no gukamera. Barakwigisha kandi baguhugure gukora ikawa imeze neza cyane. Bakwigishe kuvanga irange no kuritera. Baguhugure kandi kugusuka ndetse no kudoda. Gukora imitako itandukanye ya ibigongo, imitako yo mu mazu, mu masaro n'ahandi. Gukora ibitabo no kumenya uburyo wabifunika. N'ibindi bitandukanye birimo gukora amasabune y'ubwoko bwose, yaba y'amazi, isabune ikomeye, isabune yo koga, isabune yo mu bwiherero n'ubundi bwoko butandukanye. Ikigo rero AGUKA Limited gikorera i Kigali Kimisagara. Ushobora guhamagara cyangwa ukandikira nimero 078 41 91 273. Izo nizo nimero za AGUKA Limited uzahamagare wakurikije nshaka guhugurwa ni igihe kigufi. Ikindi kandi kiza bakubwira nuko bafite n'abishingizi ku buryo umuntu akwishingira cyangwa se ku buryo agutera inkunga, umuterankunga ukishyura 30%, umuterankunga akishyura 70%. Muri ubwo mahirwe mwayacikanwa nanze rero kubyihererana namwe mugana ikigo AGUKA Limited. Ndabashimiye. Mbifuriza kugira ibihe byiza. Mbabwira nti umva mugiye murya isosi nk'iyi muryoherwe mw'iby'iminwa. Bye. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.